Iki gihe tugezemo cyuzuyemo kwihugira werekeza hirya no hino bashaka ubutunzi bw'isi, ntibacibuka n'abavandimwe bagenderera n'abayibya. Muri bo wuzuye kwihugira, ntibazi kwimiza n'inyongera. Iki gihe tugezemo cyuzuyemo kwihugira werekeza hirya no hino bashaka ubutunzi bw'isi, ntibacibuka n'abavandimwe bagenderera n'abayibya. Muri bo wuzuye kwihugira, ntibazi kwimiza n'inyongera. Dufatanye dusaba Umwuka Wera uzatwereka aho igihe kigeze. Yesu ntazaye kuzadutungura, ahubwo tuzamubera abahamya. Satani ntasinziriye, ari gukora uko ashoboye kugira ngo ayobye benshi. Azi kwigira ari gito yashize imbere kwifuza kwabo, amashirahamwe yarabatwara, bikoreye umutwaro w'amaganya. Umwanzi nibyo yabateguriye. Satani ntasinziriye, ari gukora uko ashoboye kugira ngo ayobye benshi. Azi kwigira ari gito bashize imbere kwifuza kwabo, amashirahamwe yarabatwara, bikoreye umutwaro w'amaganya. Umwanzi nibyo yabateguriye. Dufatanye dusaba Umwuka Wera maze atwereka aho igihe kigeze. Yesu ntazaye kuzadutungura, ahubwo tuzamubera abahamya. Ibimenyetso byo kuza k'Umukiza turabireba, bazajya na Yesu bamesha ibishura byabo, baharanira imirimo myiza, bagashira imbere bagenzi babo. Suzuma imico yawe kwitunganya, maze tuzatabarukana intsinzi. Ibimenyetso byo kuza k'Umukiza turabireba, bazajya na Yesu bamesha ibishura byabo, baharanira imirimo myiza, bagashira imbere bagenzi babo. Suzuma imico yawe kwitunganya, maze tuzatabarukana intsinzi. Dufatanye dusaba Umwuka Wera bazatwereka aho igihe kigeze. Yesu ntazaye kuzadutungura, ahubwo tuzamubera abahamya. Dufatanye dusaba Umwuka Wera bazatwereka aho igihe kigeze. Yesu ntazaye kuzadutungura, ahubwo tuzamubera abahamya.